Njye narakubwiye, nzabikora nabiteguye, nzabikora mbishaka, ntabwo nzabikora ku bw'agahato kawe. Kureba ngo umwana ngo twabyaranye, ngo ndikubita, ngo nkikoza, ariko ndagakatiye. Ninkukora ku nda ubike inda, ninkukora mu mugongo ugarame, ninkukora hose untere ikibuno. Yewe mukadata. Umva, mpuye na ka kagabo kawe kankubise urutugu kari kanyishe. Mukadata. Mama, ko muri bag yanjye amata atamagi. Mukadata, babarira, yewe mukadata, yewe mukadata. Ariko reka mubwire, ugutekereza iki ubwo iyo umuntu mukuru nkawe yivumbuye akava mu cyumba akaza akicara aho ngaho? Ariko reka mubaze, njye nagukuye iwanyu kugira ngo njye nirirwa ndwana nawe, nshotorana nawe mu buriri? Umva nkubwire rero ikintu ngiye nshaka. Mbwira niba njye nawe tugomba kubyarana cyangwa tutabyarana. Njye nagukuye iwanyu kugira ngo njye nze nirirwa nshwane nawe hano, ninkukoraho ninkukora ku nda ubike inda, ninkukora mu mugongo ugarame, ninkukora hose untere ikibuno? Nicyo cyatumye ngukura iwanyu? Nta soni? Njyewe ndashaka umbwire, urumva? Ndashaka kubyarana nawe. Umbwire niba ndi bubyarane nawe cyangwa udashaka kubyarana nawe. Njye narakubwiye, nzabikora nabiteguye, nzabikora mbishaka, ntabwo nzabikora ku bw'agahato kawe. Yeah. Ntabwo ko mbishaka. Umva, mu bwenge ndi umuntu w'umugabo mu rugo rwe, ngomba guhagarara ku ijambo ryanjye, urumva? Njye ntabwo nagiye kugukura iwanyu ngo nagutoye umeze nk'igipapuro, urumva? Nakuzanye kugira ngo tubyarane, dushake umuryango. Mu gihe rero niba utabyara, ngiye kuzana umwana wanjye, urumva? Nzane umwana wanjye mushyire muri iyi nzu. Si wavuze ngo ni ikinyendaro? Noneho ndashaka kureba ari we nawe, urumva? Nako ubundi reka nkwereke, kuvuga amagambo menshi ntabwo ariko kubikora. Yewe, agomba kuza hano kandi nzara kuzamukoraho. Yewe mukadata. Kazane kazareba ibyo kazahurira nabyo muri uwo rugo. Nzagakomesha kazagenda katareba imbere n'inyuma nzira mu rugo nkana. Yewe mukadata, mukadata, babarira, yewe mukadata. Umva mubwire Diya, ngewe ikintu cyatumye nkuhamagara, sibyo? Ni ukuvuga ngo ngende ashaka ungire inama kandi umbwire ikintu cyo gukora. Urabona murumuna wawe namukuye iwanyu, munga ngo umukobwa ni mukobwa jana, bamutware ngo tuguhaye murumuna wacu, mukambwira uburyo murumuna wanyu ameze neza, sibyo? Umukobwa turagiye, tugeze mu rugo, kumukoraho byonyine ku buriri ni ukurwana intambara, induru ikavuga mu nzu, urumva? Namuhindukiza wapi, namubwira ngo wandebye basi wapi, nta na biza ashobora kumva, urumva? Ngewe ndashaka umbwira, uriya mukobwa ko adashaka ko tubyarana, ngewe nzabikore gute? Ese waramuganije umva nta kibazo afite? Ese mubeshye? Njyewe buri gihe ndabimubwira, ariko reka mubwire, njye ndi umuntu w'umugabo kandi ufata umwanzuro. Sinakubwiye ko Sandrine nabyaranye nawe? Sandrine nubizi ko mfitanye umwana nawe. Twahuye, uriya mukobwa namenyanye nawe Sandrine amwite. Rero ngiye kugenda mfate uriya mwana wa Sandrine muzane hano, urumva? Nimara kuhamugeza, ndabizi uyu nguyu ibyo ari kwivugira ngo ni ikinyendaro, ngo nagashaka ikinyendaro mu rugo rwe, ngiye tuzahangana njye nawe kandi buriya azabibona. Oya, byo kuzana umwana wamuzana akamurera byo nk'umwana wawe, ariko urabanza ubitekerezeho, mubiganireho nk'umugore n'umugabo. Niko njyewe mbona ntabyo ashaka, kuko ndamubwira ikintu cyose akanyereka ko atanyitayeho. Ndumva namushaka tukicara tukaganira, nkumva ikibazo afite nka murumuna wanjye, kuko kugeza kuri iyi saha ntacyo ngiye yigeze anganiriza. Ntukicara nkamuganiriza nkumva ikibazo afite, kuko gusenga byo Muganirize pe. ntibyashoboka. Ntabwo yigeze abinganirizaho ngo numve ikibazo afite. Ndaza kumushaka nka murumuna wanjye, twicarane tubiganireho. Byo agomba kukubyarira, kuko nta mugore utabyara ari mu rugo rw'umugabo, agomba kwicara akakubyarira. Ni ukumushaka nkicara nkaganira nawe nkumva ikibazo afite. N'ibyo, amwicare muganire wumve ikibazo afite. Ndicara. Sawa, urakoze ndaza cyane. kumushaka. Yewe mukadata, mukadata, babarira. Ako Bosco, sinakwiyamye kuza ahangaha. Nje kureba umwana wanjye urimo hano. Nta mwana uri hano, niko nakubwiye. Njyewe nje kukureba umwana wanjye, nicyo kintu Nakubwiye kinzanye. ko nta mwana uri ahangaha. Nta mwana wanjye uri hano se? Hano ntabwo hari umwana wanjye? Nta mwana wawe uri hano. Ariko abagore mwambereye mute, ko mwambereye igihombo? Bosco, ndavuze ngo mpumbye rimwe wagiye vuba vuba. Nakubwiye ko nta mwana uri ahangaha, nta soni. Gusa abagore, reka mubwire, uwo tubana yanze kumbyarira. Cyangwa uwo mubana nyine ajya kukubyarira, njyewe urambuza umbaza iki? Si unyeretse ko uri umukoboyi? Taka wewe. Si unyeretse ko uri umukoboyi? Uretse none Mpumbye ungenge. rimwe wagiye. Si unyeretse ko uri umukoboyi? Ndavuze ngo mpumbye rimwe wagiye. Gumana inzu yawe ariko. Ndayigumana, undi si uba wete tuza gukora iki ahangaha? Yewe mukadata, mukadata, mbabarira. Yewe mukadata, mukadata. Amakuru y'imezi. Umva, mpuye na ka kagabo kawe kankubise urutugu kari Wumva kanyishe. Kave hano kuntera iseseme, ariko ndagakatiye ku buryo nta nubwo azongera, banza atazongera no kwinjira kuri kiriya Ngo gipangu. gashaka umwana. Ngo gashaka Ako umwana ngo karanasaze. twabya. Sinumva se ngo karashatse hano ruguru, ngo bafite Karashatse gasa umugore. gafite undi mugore babana, ntumbaze uko Ubwo ni za ngo z'ubu ngubu tuba tubona gutyo. Ingo z'ubu, umva, ni hatari pe. Ukatira ingegera, uzi ukuntu yakubabaje ariko. Ariko uriya muhungu naramukundaga, nagenda abone, nagenda yumve, naramukundaga cyane. Shaje. Yarambabaje, nawe nagenda yumve. Karaguhemukiye pe, karaguhemukiye. Kagenda nako kumve sha. Shabwa nanjye ubwo ngo mfite umuhungu dukundana, tuwabona azaba nk'uriya mugabo wawe. Uriya yababa we wimuvuga gusa, Imana izabigufashemo mu rukundo rwanyu rugende neza. Uriya muhungu naramukundaga. Sha, nagenda yumve, naramukundaga cyane. Ariko sha, ndabizi karaguhemukiye byo. Sha, nagenda yumve mana, nanjye yarambabaje. Ariko kariya kagabo ahubwo nikagaruka uzanahamagare polisi. Mukadata, mbabarira. Yewe mukadata, mukadata, mbabarira. Yewe mukadata. Mukadata, mbabarira. Yewe mukadata, mukadata, mbabarira. Yewe mukadata. Njye narakubwiye, nzabikora nabiteguye, nzabikora mbishaka, ntabwo nzabikora ku bw'agahato kawe. Mukadata. Kureba ngo umwana ngo twabyaranye, ngo ndikubita, ngo nkikoza, ariko ndagakatiye. Mukadata. Ninkukora ku nda ubike inda, ninkukora mu mugongo ugarame, ninkukora hose untere ikibuno. Yewe mukadata. Umva, mpuye na ka kagabo kawe kankubise urutugu kari kanyishe. Mukadata. Mama, ko muri bag yanjye amata atamagi. Aragu. Mukadata, mbabarira, yewe mukadata. Umva, ni kuva hano ibina. Nta soni? Jya urifata, ugashaka kunsuzugura uko wiboneye ukawe. Abagore mwamboneye mwese, abagore mwese muri gushaka kumfata, muri kumfata uko mwiboneye mwese. Nta soni? Murashaka kugira icyo nazi, mugashaka kwifata uko mwiboneye, nta soni? Aho nje kubonera uyu munsi, urambyarira cyangwa ubyihorere, nta kindi kintu nshaka, ndashaka umwana njyewe. None se kuki wanga untera umugongo? Ndamwibagamo, untera umugongo se njyewe? Umva mubwire, cyangwa ujye kuryama mu gikoni. Narajya uzane cya kinyendaro cyawe nyine. Injira mu nzu to. Mama, amata ntabwo amagi. Araguhaza chérie, reka turebe ko harimo umugati. Si ngo simba se umugati urimo, araguhaza, sibyo? Yego mama. Genda ku ishuri, Imana ikurinde, sibyo? Kandi ujye utunga imodoka zitazakugonga, urebe hepfo, urebe no ruguru, ubundi ujye ku ishuri, sibyo? Imana akurinde, amasomo meza, sinde ibizamini. Yego mama. Umva, ugende ubwire uriya mugabo wawe ngo ndamwiyamye, ntakaze kwirirwa ntesha umutwe mu rugo rwanjye. Niba uri umugore we, yajya aza akakubwira ukamubyarira. Ubusaze kanya kiwe, ko duhuye uri muzima, usaze kanya. Niba udakeneye kumubyarira, umubwira ngo ndamwiyamye, ntazongere kuza mu rugo rwanjye antesha umutwe nkawe. Uha umwana we nyine. Wajya mwabyaranye. Umwana ariko Wigeze wumva bansoma mu Ujye ntumwa za ubwira umugabo Yesu? ntakaze Genda ujya kwirirwa kubimwibwirira. Ugende umunyiyamye. Umva, ndakwiyamye. N'utwazi wanjye tuzabona. Ndakwiyamye rimwe, kabiri, Ndakwiyamye, gatatu. tuzabona. Urumva? Bamwezi kwambara ngo za Turi beza we. Nimba uri mwiza, kuki yaguca inyuma akaza? Uri kubibona? Ariko Ntabwo ashobora kukwemera, yakurikiza iki se? Iyo ntagarara nkubwire. Uyu munsi mutagiye ku ishuri barabahaze. Mama yarwaye, ntabwo yashobora kumesa imyenda. Eke nyine mwihangane. Ariko ejo muzaza ku ishuri twicare abahigishije ahantu hose. Tuzaza. None se uzabwira wa mutantine wanyu azabamesera uniforme. Namubwira ngo nje kureba akana, ibyo mubwiye byose akana, nta mwawe nje kureba umwana wanjye akabyanga. Urumva rero, reka mubwire si ureba. Ariko twareka mubwira utwo namubwiye ngo se kabyara, ntabwo nzongera kwambara inkweto zifunze zitazinuka. Ntukambare inkweto zitarimo amasogisi. Uriya mugore se akwimira icyo amasogisi? Jya wambara inkweto zirimo amasogisi kandi ubimubwire cyangwa reka nkwereke, tugende nkugurire biscuit hariya, ndahita nkubwira n'ibindi bintu ndi gutekereza, sibyo? Bakavuga, nta nubwo mama wawe ushaka ko njyewe nawe nyine. Njyewe niyo mpamvu mba navuze nkahitamo avuga ngo reka nze mutangirire hariya mu nzira murebe, urumva, kuko ngewe mama wawe yanga ko nkubona. Aba yanga ko nkubona ku buryo mama wawe ukuntu aba ari kuvuga ntabwo aba ashaka nyine ngo duhure, abambwira ngo umwana wanjye, ngo ntabwo nzaguha umwana wanjye, kandi abizira ko kuri umwana wanjye. Ubu ngubu hasigaye none yuje andingirana mu cyumba ngo ninze ngo ndware. Njyewe reka mubwire, njyewe ndashaka mubwire agatekerezo nari mfite. Ndashaka kugutwara tukibanira, mama wawe ukamureka. Sinshaka gusubira hariya kuko iniforume ni njye kuguriye, imyenda yose ni njye kuguriye n'amakayi. Mama we nta n'ikintu akumariye. Njye nzajya nkugura yahurute, urumva, mugure utuntu twose. Mama wajya kugura yahurute, njye nzajya nkugura yahurute, ngugure n'utuntu twose twose twose. Naramubwira ngo uririmbe imbuto arabyanga. Ewe we, mbega ikimama kigira inda! Kiriya cyihorere, ariko ngiye ngomba kugukorera ibintu byose byose bishoboka, yahurute, ibintu byose ngiye nkahita mbiguha, sibyo? Ngaho kora hano, uri umukobwa wanjye, hobera papa wawe. Genda, wowe ubundi niwe mfura yanjye, niwe mfura yanjye rega. Mama Queen we! Mama Queen! Habaye iki? Umwana baramutwaye. Umwana baramutwaye. Baramutwaye, tugenda ariko. Ninde umutwaye? Kiramutwaye ariko. Ako se uriya mugabo bacakaho iki koko? Banguka ariko. Baramutwaye, wowe uracyari aho. Kuko uriya mugabo bacakaho iki? Kuva turahuye kiramutwaye ndakibona. Mwica noneho. Uyu mugabo abacakaho iki? Cyamujyanye. Umva. Namubonye njye. Intoki mwebwe muri bande? Nshaka umwana wanjye mwatwaye. Yego, shitani ziranteye. Nshaka umwana wanjye mwatwaye. Bwira umugabo ahereza umwana wanjye. Nta mwana wanyu uri hano. Bwira umugabo ahereza umwana wawe azanye nonaha. Namubonye atwara umwana hariya, njye namubonye. Njye nta mwana wanyu mfite. Nta mwana wanyu uri mu Umwana wanjye ntabwo muri mu ntawe tuguha. Nta mwana wawe uri hano. Izi shitani zavuye mu mumvire mu rugo. Mumvire mu rugo. Mumvire. Umwana wanjye. Niko se mwene mama, kubizi ko twagushyingiye ukaza kubaka, ukaba waragize Imana ukabona umugabo ugukunda ugutetesha, watuje ugashyira ukamurerera uriya mwana ashaka kuzana hano, cyangwa se ukamubyarira, ni ikihe kibazo ufite gituma utabyarira umugabo? Ako uvuga ntabwo umuzi. Uzi ukuntu abyutsa ntuka mu gitondo? Abyutsa ntuka, ambwira amagambo menshi, ambwira ngo n'uburyo ngo afite, ahubwo abifite mu migambi, arashaka kugenda akazana umwana we, njye akamuzana hano nkamurerera. Njye ntabwo nzigera murerera umwana yabyaye hanze, umwana ntibyariye. Azamuhe mama wamurere, cyangwa se namuzana hano njye nzasohoka nigendere. Ntabwo nzigera murerera umwana ntabyaye. None se ko wanze kumubyarira, ni ikihe kibazo gituma utabyarira umugabo? Njye naramubwiye yitonde, nzamubyarira nitonze, nabiteguye. Ntabwo nditegura kuba nakwitwa mama w'umwana aka kanya. Ubu se tumaranye igihe kingana iki? Tumaranye igihe kinini cyane ku buryo twahita tubyara aka kanya? Nitonde, nzabikora nabiteguye. Aha nje kukugira inama, numva ikibazo ufite gituma utabyarira umugabo. Oya, njye ntabwo ndabitegura, kandi nazana uriya mwana ntawe nzarira, nzahita nigendera. Wabonye mu rugo wa Uwo mwana ntabwo yinjira hano. Noneho ndahangana nawe uyu munsi. Uwo mwana ntabwo yinjira hano. Ndirirwa ntukwa n'inshinzi z'abagore ziturutse mu gasozi, ntazi iyo ziba zinda, zikaza kuntukira mu rugo rwanjye, urugo rwitwa ngo ni urwanjye. Arinjira asohoke, cyangwa se agende dusigaremo. Nimba ugiye gushaka umwana nabyo ubivuze. Uru rugo se si urwa papa wawe? Ese ninde wabikubwiye ko ari urwa papa wawe? Ufite ifoto se? Pfa n'ubugambo gafite. Urumva ukuntu kumbwira umwana? Umva noneho nkubwire, uri umwana arinjiramo. Arinjira asohoke, cyangwa se agenda asubira iwabo, ngenda ugume. Turahangana rero. Ngaho sota igipangu, sota igipangu. Ntabwo yinjira mu nzu yanjye. Arinjiramo hano. Ntabwo yinjira mu nzu yanjye. Genda muri iriya, injira mu nzu kwa sosha, injira mu nzu. Nta soni. Mukadata, mbabarira, yewe mukadata, mukadata, mbabarira, yewe mukadata. Njye narakubwiye, nzabikora nabiteguye, nzabikora mbishaka, ntabwo nzabikora ku bw'agahato kawe. Mukadata. Kureba ngo umwana ngo twabyaranye, ngo ndikubita, ngo nkikoza, ariko ndagakatiye. Mukadata. Ninkukora ku nda ubike inda, ninkukora mu mugongo ugarame, ninkukora hose untere ikibuno. Yewe mukadata. Umva, mpuye na ka kagabo kawe kankubise urutugu kari kanyishe. Mukadata. Mama, ko muri bag yanjye amata atamaji. Aragu. Mukadata, mbabarira, yewe mukadata. Imbwa y'umuhungu ngo ni Bosco iherutse kundamukira hano ngo ije kunyaka umwana, ndayiyama, ndamuga ati: "Njye nta mwana mfitanye nawe." Cyakora ngiye kubona mbona iragiye, ntegura umwana nk'ibisanzwe, umwana ajya ku ishuri, ndamuga ati: "Ujye ucunga hepfo na ruguru imodoka zitazakugonga." Nategereje umwana saa 6 ndamubura, ndamubura. Hanyuma ngiye kubona nko mu ma saa 7 mbona umukobwa w'inshuti yanjye aje yiruka, umwana ngo baramushimura. Ngwiki? Ngo baramushimura. Inde? Bosco. Ngwiki? Tusohoka nk'iyagatera tujya iwabo wa Bosco, dusanga nawe, tuhasanga umugore we, turagakubise. Kuki utaje ngo umumagare ngo nkwereke? Tugasiza imbere y'umuryango. Wijyanye, wijyanye. Oya, twajyanye n'uwo mukobwa. Mwamugakubise neza. Turagakubise, tugasize ku muryango. Kuki mutamukubitse ngo ajye mu bitaro? Ni ukuri, mfasha. Hanyuma iyo mbwa ngo ni Bosco, ninde wayibwiye yuko ahantu batwara umwana utaragira imyaka 7? Ibintu Bosco asigaye ankorera ntibibaho. Uzi ko turamutse tumureze bamufunga? Reka nze nkwereke baramufunga. Ni Icyo nzi. ukuri rwose, mfasha umwana wawe. Kugira ngo batazamubona, ntibamubone famille ye nimubone, yaba umugore wanjye, yaba nawe undi bamubone, noneho umwana nkomeze mutsimbe hariya. We mfasha nyine ubinkorere, ntagire umuntu uzamenya aho bari, babara bibi ibanga ryanjye nawe. Mfasha rwose, mbabarira, umfashe, ni ukuri kw'Imana. We mbabarira umfashe pe, ni imbabazi nkusabye. Umva yewe, ubwo rero wari uzi ko nazakubona, wari uzi ko nazakubona, eh? None ubu ngubu urakubonye. Ariko abagore kuki mutunzwe n'umuntu? Amagambo yanyu agenda batunga, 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 aho ageze hose uvuga amagambo, aho ugeze hose uvuga amagambo. Ubwo wari uzi ko nazakubona rero, ubu unciyeho narwo ugiye kugenda ujyana amagambo ngo ndamubonye, ngo muciyeho. Nakoze iki se? Ubwo wirengagije ko ari wowe wagiye kugenda wajyanye ubugambo, hari ugenda wivugishwa ngo ntabwo ngo namubonye ngashimusa umwana. Wari uzi ko rero mba narabacishijemo ijisho, ntukagire ngo sinkuzi. Ariko ubundi umwana w'abandi wamujyanye? Amujyanye se? Umwana n'uwawe, ariya ni amaraso yanjye. Uriya mwana nta burenganzira umufiteho na buke bwo kumukura kuri nyina mu gihe ataragira imyaka 7 cyangwa imyaka 8. Hakoze ukuri igicucu. Wowe nibatagufunga uzangaye hanigende. Haka abagore mwambereye mute? Uzangaye. Reka nkubwire, n'ikindi gihe uzakomeza kunzanaho umunwa nzakubomora njyewe ubibona. Uzibeshye noneho, uzibeshye. Buri munsi mugenda muvuga abantu, mugenda muvuga abantu hasi, ubwo mwagiye mumenya ko muri abantu bakuru. Umwana n'uwanjye, ni amaraso yanjye, ngo muzamfungishe mu yese we. na n'ubu kakagabo Na n'ubu sindamubona. Uzi ko njye mpuye nako hano muze mube. Ntabwo bibaho, umuntu umufashe nta soni, nta soni. Wumva umuntu uretse Mpuye nako. Batamufunze namenya ko ngenda ari inshinzi, nta soni. Mbe wabaye iki? Eh? Njye ntabwo nshaka kubana n'uriya mugore. Mwese uriya mugore yagutwaye iki? Nakubwiye ngo uriya niwe mama wawe. Uruzi ukuntu cyagiye yambwiye, nabuze ngo ndashaka kubana na mama. Nakubwiye ko mama wawe original ari uyu wa wundi ari pirate. None se kubera iki uri bumubwire ikintu ntiwumve koko? Eh? Nakubwiye ngo ndashaka kwibanira na mama. Umva mubwire. Njyewe reka mubwire, sindi papa wawe, ndashaka kukugurira akamodoka. Urumva akamodoka kanyango fi kakajya kijya fi kakajya ukagatembereza, ukajya wumva umunyenga urimo uragatembereza, maze nkakugurira na ka gapistori kamwe karasa amazi ukagira ngo ngenda nakujyana no kuri pisine ujya woga ngo sibyo, ujya ngo urumva reka ngende papa wawe sibyo. Ngama mansuhuza njyewe byose nzabikugurira ngo n'agapistori k'amazi ujye ubarasa ngo urumva. Bariya se hari ibyo bakugurira? Ndakugurira na shokora na ice cream, na ice cream. Ngakora ahantu rega uri umukobwa wanjye, umukobwa wanjye banyita nde? Papa. Ngaho jya mu nzu ujya kunywa icyayi, urumva, kandi wifate neza. Reka ngenda ndagukunda, ngende papa wawe sibyo. Ngaho jya kunywa icyayi wifate neza, kandi ndaza no kukujyana hahandi ufate n'umugati hariya mu kabati sibyo. Papa, ndagukenera, urabona ndashaka kujya ku ishuri. Hasi ukeneye kujya ku ishuri? Sinakubwiye ngo ngende buze kukujyana ku ishuri nimugoroba? Ngende ndaza kukujyana ku ishuri, urumva, ndi buze kugutwara ku ishuri, noneho mujyane bakwandike, kandi ishuri ryiza bishyura amafaranga menshi, apana bya bindi bakujyanye ku gashuri kishyura amafaranga make sibyo. Kandi nimba neza kukujyana ku ishuri ndaza kugukorera, ndakujyana ukorera utuntu twiza sibyo. Ngaho genda ujye kuba ureba ibitente mu nzu, urebe ibitente ube wishima uriya televiziyo sibyo. Ndaza kukugurira akantu. Wakabyutse kareba filime, akazi hano kuzuye, waje hano kureba filime? Haguruka ujye kurupa hariya vuba. Ariko iki cyo nzaza ngira kukigaburira, ngira no kwiyorera ibishimbo. Kwini kwini nta soni, genda uyoragure biriya bintu ubikure hariya, nzongere nsange ibintu aho ngaho, kandi uhakubure hose na hariya hose. Ko madame, uranzi icyo ntabwo nzi. Ndakumenya ngo bimarire icyo uzunsunika. Umva, ibyo ngibyo uri kuvuga bishyira hasi, ndashaka umwana wacu, kandi nukomeza gukomeza umutwe cyane ndagutimburira ahangaha. Inkoni bakwise ubushize ntabwo zihagije. Aka kanakumiro koko uyavuye. Nakumiro uyavuye, uranzi ntabwo nyine wamenya. Rero muri aka kanya nunzamura umutwe uramenya, nta soni. Wazabyara umugabo wakareka kujya yirirwa dutwarira umwana, wenda ntabwo ufite aho babyarira. Uraseka, uraseka iki? Siko gasa. Urabona nsa nkawe se? Ndakubwiye ngo navuze ngo shyira ubwo bugambo hasi, ndabwiye ndashaka umwana wacu. Kuko kwanza umugabo ari hehe? Kariwe nshaka kuvugana nawe, ubundi wowe nta n'ikintu navugana nawe. Umugabo wawe uri hehe? Hariho ibyo Yananiwe kugutera inda ngo umubyarire umwana, nta soni gusa. Abagore b'ubu mwabaye Abagore. Urashingurutse uje kunshingaho mu rugo rwanjye. Ndakubwiye ngo ndagutimbura. Ngaho. Ndagutimbura, ndavuze ngo ndashaka umwana wacu cyangwa umuntu agutimburira Mwabonye ahangaha. agatenesi Nta timbura. n'isoni gusa. Umva, kwanza nta n'ikintu mvugana nawe, ntabwo mvugana n'imbwa, mvugana na shebuja. Si uko Urumva, nta soni. Umugabo ari hehe? Urambaza iki nyine? Ndakubwiye ngo umubwire, umutumikire, umubere. Sindi intumwa. Umubwire ngo aduhereze umwana wacu ku neza cyangwa ku nabi. Ntabwo mwe mwemerewe kudutwara umwana wacu ataragira imyaka 7, kuko nibitaba ibyo ngibyo, ngo we nawe murajyana nawe. Sindi se, sindi nyina. Genda ubibwire nyina. Nta soni. Vayo hano, vayo hano, ntukigire imbwa aha ngaha, nta soni. Wowe wigize iki mu bantu? Wigize imbwa. Wamenyereye Fabiola akubwira ibintu, warangiza ukamuca amazi. Ubu ngubu njye nawe turabonana, nta soni. Ugira ngo agiye kunabaza bitageze kure. Niko wazabwiye kariya kagore kawe gasa nk'imunsi y'isafuriya, kakakubyara umwana, ukagira ureka kwirirwa utwara abantu ko kireba gusa. Urareba iki? Urareba iki? Njye nawe barakumbwiye, njye nawe turabonana. Ni gute utinyuka gufata umwana w'imyaka utujuje n'imyaka 8, warangiza ukamutwara? Uzi ko wayifungirwa, barajya kugufunga nawe ukuyeho umutwe. Icyo nzi cyo ko kareba gusa. Urareba iki se? Wambwa we gusa. Njye nawe turabona, ndava aha ngaha mumaye, ntabwo ncika ko kameze gusa. Njye ntabwo ndi Fabiola, urumva? Ntabwo ndi Fabiola. Bazakumbwira, uzagenda ubazi barizi izina ryanjye. Kutavuga maze nk'iki kugira ngo ubyemere? Uzahora uri imbwa gusa ko kimeze, gihora mu gashati kamwe. Ariko rusibi wari uzanyanzaza mutware ko kameze. Umva mbwira wa mugabo we, ndanambiwe, ndarushe pe. Mbabarira unkureho umutwaro nikoreye. Abagore baturuka mu gasozi, indaya zose ziza zishingaho hano zambaye amamini. Ndarushe pe, mbabarira nduhura. Watanze umwana w'abandi bakampa amahoro, wambabariye? Ariko buri munsi nzajya nza ari induru, abagore baturutse mu gasozi se, abagore iki? We ntiwanze kumbyarira. Yewe mukadata, mukadata, mbabarira. Yewe mukadata. Njye narakubwiye, nzabikora nabiteguye, nzabikora mbishaka, ntabwo nzabikora ku bw'agahato kawe. Mukadata. Kureba ngo umwana ngo twabyaranye, ngo ndikubita, ngo nkikoza, ariko ndagakatiye. Mukadata. Ninkukora ku nda ubike inda, ninkukora mu mugongo ugarame, ninkukora hose untere ikibuno. Yewe mukadata. Umva, mpuye na ka kagabo kawe kankubise urutugu kari kanyishe. Mukadata. Mama, ko muri bag yanjye amata atamaji. Mukadata, mbabarira. Yewe mukadata. Allo mama baby, bite? Umva, ko nshaka nimero za wa muganga, wambabarira ukazinyoherereza? Wa wundi wambwiye. Shumva, mbabarira uzinyohereze. Hoya, wa mupfumu wambwiye. Umva, ndazishaka cyane, mbabarira uzinyohereze nonaha. Sawa shamezi, sawa, ndategereje. Iwe, za nimero barazimpaye. Awe, ndamubwira ngo ikira cyane kumva uko use koko use, ndamubwira ngo iki? Imana imbabarire bize gucamo, nze muhamagare none. Yesu we, yiciyemo. Allo. Allo. Ndakumva. None ko nabashakaga, nababona gute? Ni karibi wanjye, ni karibi wanjye. Nyine mwambwira ahantu mukorera nkaza nkarabareba, kuko ndabashaka cyane pe. Mfite ikibazo nshaka kubabwira, mfite ikibazo gikomeye cyane nshaka ko munkemurira. Ibyo birakemuka. We nujya kuza. Ndi kumva yakurangiye neza. Ubwo natega imodoka ikangeza aho ngaho umbwiye, noneho ahasigaye nkagenda n'amaguru. Nkubwira ikibazo mfite cy'umwana n'umugabo. Banza. Vuga nta bwoba, vuga nta bwoba, wageze ibukuru. Nari nje kukubwira ikibazo mfite cy'umwana n'umugabo banzegereje. Ndabibona, ndabibona, ndabibona. Yaka, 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 ya. Ndashaka tubakorere iki? Ndashaka umwe umuti watuma umwana asubira iwabo, umugabo nawe agatuza, nkazaza amubwira ibyo nshaka akabyemera. Nta kibazo, ndabikora. Uwo niwo umuti ushaka? Humura, wahageze, wahageze. Ntibigoranye cyane. Ugomba kujya mu ishyamba ukanzanira isazi bitatetse, ukazana n'ubwoya bw'ikinyabwoya. Urabyumva neza? Ndabyumva. Wazanye angahe? Ikibazo mfite ni uko nshobora kuba nazanye amafaranga adahagije. Nta kibazo. Abakurambere barambwira ngo fate makeya, nta kibazo. Gusa mbere yuko nguwo muti hari icyo ubanza kunkorera. Urajya mu ishyamba unzanire isazi bitatsetse, unzanire ubwoya bw'ikinyabwoya. Ibindi turabivugana nyuma. Haguruka ugende, nturebe inyuma. Yaka, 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 ya. Yewe nina we, gendera abandi, de, rero koko ni rusange, de, de, de. Ibi bintu mbonye nibyo ngiye kugenda mushyire, ibindi nzamubwira ko nzabizana ubutaha ari uko nabonye yampaye umuturiseriye ko ngiye kubigenza. Mwanya uyu mwana wanjye neza neza. Twaramukwimye. Mwagize ite? Twaramukwimye. Ugenda ubwira uriya mugabo wawe uti yambwiye ngo Tumuhe umwana we. Ndi intumwa. Nibitaba ibyo. Oya, njye ndi intumwa yawe. Nibitaba ibyo, we n'umugabo wawe muraza kumbona. Nibitaba ibyo, umubwire Hari muzaza umwana nigeze n'igizamu. nza gukura iwawe, wazaje ariko ugafata urwana rwawe. N'umugabo wawe Hariya muraza ruri kumbona. kunkingira, ruri kuntekera, ruri gukora iki? Niba rutaguhingira se wazamuruzanira? Njye mukuzanira naramuza, njye nigeze nza Uraza kugufata iwawe. kumbona mwebwe, ndaza kubera kubona. Umva, wintera iseseme muri uyu muhanda, njomba umunwa, ndakwiyamye. We n'umugabo. Umva, ndakwiyamye, ntunjomba umunwa. Zamuka ujya kuririmba, ujya kurega. Ahubwo genda umunzanire ubundi wabyaye iwawe, muntwarira umwana. Ni itegeko se? Ni itegeko ryawe wowe? Turibyarira mukaza mujya umwana. Ntabwo mubyara, murabwagura. Uriya umwana wo kwirirwa urara. Ugenda umubwira ngo nagutumye ngo nimutamu umwana wanjye. Jya kuri ribu. Jya kuri ribu. Jya kuri ribu. Aha, ndakwiyamye we. Ugenda ukabwire ngo uyu mugore bamuntumye, bakuntumye wowe. Nzaza mbafate mwese uko muri babiri. Uri uwuhe se? Uri uwuhe? Sawa. Urabona igihe mwahereye mwamasano mwe. Umubwira ngo turaza kubona. Yewe mukadata, mukadata, mbabarira, yewe mukadata.